nongeye kubasuhuza nanone ni muri Light Saloon hahandi kwa Clarisse TV official twigira gusuka iyo nyuze kuri salon cyangwa se kuri iryo shuri usanga handitse Light Clarisse Light Saloon Company Limited aho ngaho ni hahandi twigira gusuka kudefriza gusokoza inzara ibintu byose byo muri salon kumesa mu mutwe byose byose rero uyu munsi hari amasomo nabazaniye nkubwira ngo wowe utabashije kwigira kuri Clarisse TV official nkubwira ngo ibyiza waza mu ishuri tukakwigisha kuko twigisha mu gihe gito na mezi atatu yonyine ukaba umenye ibyo byose nakubwiye hanyuma rero ni karibu kandi amafaranga ni make cyane cyane ni nk'ubuntu ngaho karibu muri Light Saloon tukwigisha uyu munsi rero nubundi turacyari kuri Afro Spring hahandi twamaze kwiga inyabubiri twize inyabutatu twize indyo imoso tukaba uyu munsi twabazaniye Afro Spring noneho muri plant hari gihe ubona ibintu mu muhanda ntiwibwire ngo iki kintu cyavamo gutya cyavamo gutya ariko noneho Clarisse yaje kwamara amatsiko kugira ngo umenye ngo nubura n'umuntu uzavuge ngo ibyo ari byo byose uyu muntu asutse Afro Spring ngaho rero nimukurikire naho mukanye Thank you.
nkuko muri kubibona rero uyu mukiriya wacu yaje muri Light Saloon aratubwira ati nsutse ibiryamye ariko ndumva ashaka ikindi kintu cyo gushyiraho rero twase tumubwira ko menshi Afro Spring isuka ku buryo umusatsi biba bimeze nk'ari natirere turavuga ati ni byiza yuko wasuka Afro Spring iyi nayo ni model nziza iva muri Afro Spring murabona uko yaje asutse bwa mbere kwa tunweri twari turyamye ariko murabona ko namushyizeho aga plan de ka Afro Spring murabona yuko kabaye keza nkuko narindi kubibereka rero usuka umutwe wose ugenda ushyiramo koroshi ukarinda urangiza ngaho rero naho utaha mwari muri kumwe na Clarisse ngaho nimuze tubigishe ama model yose kandi rwose nukuri ni ku giciro giteya ngaho ni karibu muri Clarisse Light Saloon Company Limited aho twigishiriza gusuka kandi tukanasuka neza cyane abasutsi b'ibyamamare hari abantu benshi cyane nukuri nuza ntabwo uzicuza kuba waraje muri Clarisse Light Saloon Company Limited ngaho ni karibu rero.